Meddy Kagere ari mu bakinnyi b'Abanyarwanda bari kwitwara neza mu myaka icumi ishize. Uyu mukinnyi kuri ubu ari mu mwaka wa kabiri w'amasezerano mu ikipe yo muri Tanzania yitwa Simba Sport Club. Aherutse gufasha ikipe kwegukana igikombe cya shampiyona mu mwaka w'imikino 2018-2019, aho yasoje ari nawe utsinze ibitego byinshi muri shampiyona 23. Kagere Meddy ni umugabo utuje, akubwira ko atari gukina bigoye ko wamubona ahandi yatembereye cyangwa se ari mu bindi atari kumwe n'umuryango we. Uyu mugabo kuri ubu w'imyaka hafi 33 y'amavuko, afite amateka atari mato mu mupira w'amaguru. Gusa urugendo rwe ntabwo rwigeze rumworohera kugera ahageze kuri ubu tumubona nk'umwe muri ba rutahizamu beza mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba. Ubwo ari mu kiruhuko yitegura gutangira umwaka w'imikino mushya wa 2019-2020 uratangira mu cyumweru gitaha mu gihugu cya Tanzania, yafunguriye imiryango Radio Dis na TV 10. Yemera ko tumusura hatuye Kicukiro mu murenge wa Niboyi ni mu mujyi wa Kigali, maze atuganirira byinshi kuri we ndetse n'umuryango we. Tukinjiriwe twakiriwe neza n'uyu rutahizamu w'Amavubi, atubwira kwisanzura mu rugo rwe rushya aherutse kuzuza mu minsi ya vuba. Meddy Kagere ni umukinnyi w'umunyarwanda, gusa ntabwo yavukiye aha mu Rwanda, yavukiye Entebbe mu gihugu cya Uganda ku babyeyi b'Abagande. Dutangira kuganira, Kagere Meddy yatangiye atwibwira ku buryo burambuye. Ndi umwana wa Haji Mohamed Rubega Kagere. Kandi nanjye nitwa Kagere Meddy Rubega. Ni ukuvuga ngo njye navukiye Entebbe, niho mu rugo wacyo niho nakuriye. Urugendo rw'ubuzima rw'uyu musore wavuye wabaje guhaha iki 2007 ntabwo rworoshye. Yahuye n'inzitane nk'abandi bagabo bose bari hanze aha, birirwa biyuha kuya ngo babone ikibatunga ndetse n'imiryango yabo. Gusa n'urugamba midakubwira ko ashimira Imana ku byagezeho muri iyi myaka yose amaze akina umupira w'amaguru. N'umuntu wankuye mu rugo ni Kocyari, kuko Bizimungu yaje ari gutoza ikipe nari ndimo. Ubwa mbere na mbere yangize kapiteni mu ikipe, ariko kuko habagamo babandi ba senior, abasenior bavugaga ko unagwa aba kapiteni wacu, none akazamo ibibazo abandi bakangira ko ngo tanga burasari uyihoreye, ari nabo bafunzwe kubera njye kuba ko njye nagiye nkatanga ikirego ko hari umuntu wabuze ko azanyike. Bahita bamufata bamubwira ko sureba ikintu cyose kimubayeho nashaka abe yahuye n'impanuka ntabwo twayimenya tuhita tugufata. Mu mikino nyafurika ku makipe yabaye ya mbere wayiheruka mu mwaka w'imikino 2018-2019, iyi mikino tutaramye uzatwara igikombe hagati ya Esperance Sportif de Tunis na Wydad Athletic Casablanca, Radio Dis na TV 10 yanyohereje Dar es Salaam kureba umukino wa nyuma mu matsinda wagombaga guhuza ikipe ya Simba Sport Club n'ikipe ya AS Vita Club yo muri Congo Kinshasa. Ntabwo nshaka kugaruka kuri uyu mukino abenshi muri buko uko byagenze, gusa nyuma y'uyu mukino umunsi umwe nibwo nagiye kuganira na Meddy Kagere na Haruna Niyonzima. Twicaye dutegereje Haruna Niyonzima, naganiriye gato na Meddy Kagere aramfungukira ambwira imyaka 13 amaze akina umupira w'amaguru. Ikipe ya Simba ni ikipe ya 10 Meddy Kagere ari gukinira. Urugendo rwe kuva Entebbe guca i Kigali akerekeza i Huye, ajya Tunis, Nairobi, Albania, Inyanza na Dar es Salaam atuye kuri ubu ntabwo rworoshye. Uyu munsi tugiye kuruganiraho mu buryo bwimbitse. Ukinjira muri inzu ya Meddy Kagere iruhande rwa televiziyo muri salon nziza cyane, hari imidari n'ibihembo bitandukanye uyu mukinnyi yatsindiye. Yatubwiye ko ibi bihembo byose ari ubwo abitsindiye, kereka umudari umwe wa mwene Samusure nawe wavukanye isunzu yitwa Nasiri Kagere.
indi midari yose irimo ni ya se Medi Kagere. Hawo hose nakiniye ya medali yose mba mbifite ndabibika kuko ni ibintu bimfasha cyane. Gusa harimo medali mu uyu mwana wanjye. Nawe yavuze ko nawe nawe ni umukinnyi. Afite imyaka ingahe? Afite imyaka 8. Imyaka 8. Akina umupira nawe nka papa? Akina umupira. Ariko ni umustriker? Ni umustriker. Ariko ubundi mba nshaka ko abanze kwiga. Kuko ga kazi kacyo ubu na amahirwe kugira ngo urangize neza nta kibazo ufite. Ariko hari igihe yakina umwaka umwe ukabona yavunise cyangwa ntabwo ari bongeye kubasha gukina uko nguko ntiwamenye. Kandi adafitemo amashuri aba ari ibibazo cyane. Birumvikana ko ibi bihembo yabibonaga hari n'ibyo yafashije amakipe yakiniraga gutwara. Gusa mu myaka itari mike yakinnye hano mu Rwanda nta gikombe cya shampiyona cyangwa igikombe cy'amahoro yigeze ahatwara. Akenshi hano mu Rwanda nabonaga umwanya wa kabiri muri shampiyona cyangwa igikombe cy'amahoro, Sekafa, tukabona izawadi za Mary Bitera, ariko wabonye umwanya wa kabiri n'ubundi medali nayo kayibika. Ni umugabo wari wisanzuye muri sariwe nk'uko mubibona. Reka rero tumuhe umwanya atubwire uko yinjiye mu Rwanda muri 2007 aje gukina mu ikipe ya Traco. Icyo gihe nanjye nari mu nsoza amashuri yisumbuye Rubavu muri Koleji Nyamiramihigo. Muhe umwanya Medi Kagere abitubwire byose. Njye mu bihe byange byo kuba niturije nakundaga gushushanya. That is like human, you know, kushushanya mu mushaka kuba muri angaho ngabashushanya mu gihe cyanjye iyo gushushanya. Ayitangira ngo uzi ko aka kazi gafite amafaranga no kuruta umupira. Ndamubwiye asha ko n'undi umupira aka kazi ntabwo nabijya, ariko wakora byose ngo mu Rwanda ntaza kujyanye mu Rwanda ariko ugakora aka kazi uri no gukina ugashushanya kandi no gukina. Ndamubwiye mu Rwanda rero ndati kuwe ibintu byabaye mbangiye ubwoba. Atavuga ngo oya nta kibazo byararangiye ubasigarana heza ni igihugu cyiza eba nuhajya wenyine uzayibona. Atavuga okay, akavugisha papa wanjye yari yanze. Atavuga ngo ni ubwa mbere ugiye kuva mu rugo iwanjye ube uri ahandi hantu niho urara niho uba witekera ukarya, ariko wirinde cyane abantu kandi umenye ko uri umunyamahanga hantu ugiye. Ahitambwira ngo ariko igihe cyose uzashaka uzagaruka mu rugo, hano ni mu rugo iwanyu igihe cyose. Uri umwana wanjye kandi uri umuhungu wanjye nta kibazo. Ahitambwira sa tukaba twagiye uko, kandi kuza nagombaga kujya muri ape kwa wawundi Jamari kuki ntagwabira. Niwe yari yamubwiye ko nshakira umwataka. Atavuga ko okay, hari umwataka mfite ni mwiza kandi aracyari umwana. Nagombaga kujya muri ape none mageze hano ko cyari na akazi yari afite kandi na ikipe yari afite. Bahita bamubwira niba ushaka akazi ugomba kuduha wa mukino uzana wa mustriker tuguha akazi. Niho nahise njya muri Traco. Bahita ambwira ngo ariko Traco ni nziza, mpita mbyumva ko n'ubundi nawe nk'umuntu arashaka akazi. Navuga ntabwo nari nzape ni ikipe imeze gute Traco, anumvaga ko ikipe yose banshyize mu mbago gukina kubera ko nashakaga gukina byibura hanze menye ukuntu bimeze. Tangwe yasanga ndavuga sa ngo harimo n'abagande benshi nkasanga kweli haribo numvaga nk'abafana n'abazi ba Romance Kadogo sinzi abakinnyi benshi bakinaga Uganda, bakinaga ekipe nasirani. Narabumvaga ariko Baki Magumba ntabwo najyaga kuri stadium njya kureba match. Nta kintu nagombaga kubwira papa wanjye. Kandi mu cyiciro cya kabiri. Hari igiciro cy'ambere. Uri mu cyiciro cy'ambere. Ari ikipe n'ubu barabastarurite. Ikipe yabaga ni Mbale. Mbale. Ariko kwa ko ninjya gukina mita nsubira mu rugo. Na nubwo namaraga iminsi ibiri. Numvaga nkumbuye mu rugo. Mita na. Ndangiza match mita nika. Mu rugo. Kwa ko ntahantu hari ahantu heza nko muri weekend ama plage ni menshi. None nibyo nari nikundiraga, navuga ngomba kujya kuri plage kuri
ahonga wa nuna ise niko tuwa ise tu vigenza mitanyini atrako nyima yuko wana masezerano mngichipi atrako na hakubjata anjenez kukwe sabge gutanga ruskwa kumugande bari bahahuriye witwa Sam Simbwa biza kumunanira ahitamo kwisubirira iwabo dore ko se yari yamubwiye ko nagira ikibazo azigarukira ko cyari yashaga ko mbe mu bwa buzima bwiza n'umutoza wumvaga ko yanzanya ariko ngomba kubona amafaranga meza ngo ikipe ifite amafaranga eba nibo shaka amafaranga yavuge yose wumva ko eba nayo ngaya nanjye na nahise mvuga amafaranga ngo Simba ngo yakurahe ngo yivugane niyo wabonaga cyangwa wakinaga byo kwishimisha ariko nanjye kubera ko cyo gena naye mfite kwa kundi ko nibera kwa papa na kibaza namubajije se naje gufata yayandi nafataga ivugande cyangwa na byo buzima nari ndi mbaza wowe se ayo uri kubonanga niyo wabonaga ivugande ahita yumva ko namusubije nabe tavuga ngo sureba ngoke ndabyanze amwe ngoke ndayago na kibazo uramwemera uti nisi ndayago none amaze kumenya ko bayama ahitamo amagango wayafashe ugire kwa kundi nyamubwira na kibazo nahise nge ndi bugande nkajya mu ikipe na kinye agamu kintu cyambere baba kinyi twakinaga na nagiye tugasangira kwa ya mafaranga nkabafasha nkajya mu rugo aba petit frère mama bose nuko yakoresha kuriya niko yahisashira bose kajya nkajya mba nkavuga amafaranga yambe amafaranga sinavuga ngo ndikwiyemeye nje kuyakora mu oya rekambanze nsanje na bagenzi banje twari turi kumwe nago nayo bajye ni inshuti zanje nabakinyi bagenza kuriya nje nkajya mba fata duke kuriya kuriya kugezaho twa twose twashize akimara gusoza kutunyuriramo ibye na Sam Simbwa nibwo umuryango we winjiye mu nzu nabana bane Kagera afite kugeza kuri ubu yabyaranye n'umufasha we Nasira Kagere byabaye ngombwa ko tuba duhagaritse gato ubundi dusuza umuryango turakomeza nyuma papa ni famiye ni famiye ngwino beza ngwino soze papa bidite amakuru Ndi kuvuga. Musoze tata. Hano gatata kayi. Aka. Ndimo ndavuga. Wait. Na gonde buseke. Manze rero tubwire amazina yabo uri yawe ni madamu ugombigira biragaragara uriya niwe mukinyi wanje wa kabiri uriya mukinyi wa kabiri oyo nguwe yitwa Kagere Nasri uriya yitwa Keza Tiana Aira yes oyo nguwe ni Ariana uyu nguwe ni Ariba ufite abana bane madamu se bite madamu yoyita ngo yara nta kintu avuze abazi Meddy Kagere cyangwa bajye baganira nawe yisanzuye ntabwo abahisha kubabwira ko ibyo yagezeho byose ibyo afite byose kugeza kuri ubu abikesha uyu mufasha we yabwiye Radio 10 na TV 10 ko Nasra ari ubuzima bwe ko yataba we atari kuba hari yarakomeje no gukina umupira cyane cyane naha mu Rwanda nyuma yo gushwana na Sam Simbwa uyu mufasha we areba mwamugira inama yo gushaka ahandi yatangira gukina kuko icyo gihe aribwo bari bamaze kumenyana niwe buzima bwanjye ngo niwe buzima bwawe urazi nize ko aza kutubwira n'ukuntu mwahuye
Eva, ya bikubye ariko arabize. Arabize. Kugira ngo ngere kwibinga ibi byose mfite. Nabanga n'ubuzima mfite ni wowe wabigizemo uruhare. Ni wowe ubigizemo. Kwako nubundi ya ikibazo cyo nagize hariya nagombaga gutaha. Ariko numuntu wangiriye inama ngo ese washaki bibura washasi ndi kipe noya. Okay, uko byagenze ne ari umwataka baguze muri atrako. Nje na naratashe nabuga reka nitayire mu rugo nubundi papa ikintu yambiye cyambere ngo nago nakwirukanye. Uracyari umwana nje gye cyose waza mu rugo. Ni karibu kabisa mtamugiye. Okay sawa. Nonje akingira koko bazanye undi atangira sinabikugiye ubu watashe bahise bamu rupapuro wanje mitana mu rugo. None cyo nari ngiye naganiyaga nawe cyane madam. Madam mwe mwaramaze guhura? Eh twaitwa muri atwako niho twahuri. Nahuye gute? Nyiza. Nge nahuye nari hari umuntu ariwo twabaga icyo gihe twari dutuye ngewe na Kabagambe na Dura Rashid. Mu gipango kimwe. Akubye akonje kintu cyambe. Numvaga nabaga mfite cyakintu papa yambiye ngo witonde cyane. Nuzakora ikosa ugiye ibibazo utazi. No ukuntu twahuye ni ngo kwa kundi hari umuntu uziranye nawe hari umuntu twari tuziranye nawe mitambwira ariko nge hano nago nshaka byo kuvuga ngo mfite umukopine ngo kandi sinzi mfite inshuti dukunda na kuri oya. Icyo nshaka gusa ndashaka umuntu nzi ko turi bugerane nawe kure kandi umuntu witonda umuntu uba mu rugo umuntu utazi bowati utari wa muntu samaje kinyarwanda gitumo niko umuntu utava mu rugo wavuye gato gusa eh bana we na papa ngo ha ngo ari inshuti yanjye ariko oya yavuze ko nta mukinya akeneye mbuzima ngo nago yakwiteza umukinya. Hashize nko amezi abiri kwa gatatu nkaba nahuye naho bari kumwe nazi ko ariwe yambiraga. Mitambwira nakuganiza gato se nambwira se uyu ni inshuti yawe ntago wambwira ko twaganiye gato byibura tukajyana tukicya. Nagira ubwoba ntago twajyana mu rugo tujyana ahandi hantu tuyicare tuganiye. Ngo asimbize niba ko yabyemeye. Mitanumva ko ari kubigira ibintu birebire mitangiye nge nyine mitamusuza. Mitambwiye se wama umwanya w'umunota umwe basi tukaganira twagaze ku ruhande. Muganije ahitambwiye ngo se uri umunyarwanda se kubera ko navugaga icyongereza nabi kuvuga ngo ikinyarwanda cyangwa icyongereza gusa. Ahitambaza se ntago uri umunyarwanda ariko ahubwo se ahitambaza ashaka ko dukundana ejo bundi uzataha iwanyu unsiganga mwana ngo reka niko yambi yahise akivuga mu kinyarwanda uko ngo ukomeze ngo reka not interested. Ntambwira oya hano ndahari nige nagiye Uganda nige naza kugusura birashoboka. Tukaguma aho ngaho atambwira ngo aya na ahitabwira mugenzi ngo tujyende ahita bata. Mitambugana bwa mbere ubwa kabiri kwa ko mugenzi we niyo yakoreraga hafi tukaba twahuye kandi mwajyayo kandi namuganiriza. Rega yarangoye none mwageraho nishaka kugera mu rugo iwabo. Kandi famiye yabo urabizi ko ari abasirikare ahubwo none baranyishye sikamoso. Niba kamoso muzi famiye ni abasirikare atambwira ngo rero mu rugo papa cyo ewa ni hatari ni wabiba mwavuga banda she none nafuye none byarangiye mita nibuke cyo papa yamwe yavuga ha atambwira ya reka ngirageze none twageraga hantu hagara ku muhanda atambwira ngo nagari byiza kugandu hagare ku muhanda ibintu bizaguma kuri niba wumva ko ari gahunda ufite uzajya ugera mu rugo usuhuza abo mu rugo bakumenye nyuma yaho
tuite tuzana ibindi buhoro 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 namugira sa nuko gahunda za byagenze tukabigeramo byose ngajyanjye mu rugo bwa mbere nashatse no kwiruka kuko era yaransuje gato gusa nkumva imbaraga afite nkavuga ha umusaza yaransuje ahita yigendera mu cyumba mitambwira nanjye ndatashye rero ngo ya hagume so umva ko ngo ashako tujyana kure hagume niko ya nyine bigenda ugomba kuba umuganga avuga okay sa najya menye yakuriye none ari match twakinye na match twakinye na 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 peri tangira ngo nakubonye kina match nawe urumukinye mitambwira ngo wakinye neza ngo wakinye neza sawa sawa ite ikomereze none ibibazo byahise bizamo kandi ibyo ko nakubwiye bya trakovia nkaba nayivuyemo atrako nkavuga oya njye gutanga siba bingiye se yagarutse mu Rwanda arakina ariko hanini anabitewe n'urukundo rw'ubuzima bwe dore ko yari amaze kubona uwo yumvaga ko agomba kuzamubera umufasha uwazita mama w'abana be yagiye muri Kiyovu ayikinira iminsi igende niyubaka gusa nibyakundaga aza kwisangarishije mu ikipe ya Mukura Victory Sport nyuma y'umwaka umwe ngaba nasinya muri Kiyovu Kiyovu nahabaye kuriya habaga muri ya noze niwe n'ubu niwe wamaye amafaranga Roger wa Murasta Roger ni wanyishiraga yamfashe kwishyura inzu kuriya akanyongeraho icyo geba umushahara wa 60 mili nanjye banshaga bahita bavuga ngo baguze umunyamahanga ko ari amafaranga menshi migi niba bamuguze miliyoni zingahe 16 nibaze agiye muri ape nanjye bakavuga ko nayo ngaho bagomba kuba bakabyanga banagumye muri Kiyovu uko baka none wahise haza kocha Kasa ahitangira kapiteni mita nkomereza aho ngaho buhoro ndangiza amasezerano yanjye niho nahise njya muri Mukura Mukura naho nahuye n'abakinnyi benshi bavuye muri bari baranje amasezerano bavuye muri Kiyovu twita duhuriye ayo kandi Mukura na Birori Dadi hari harimo n'abandi bakinnyi twasanze aho ngaho ba Rodriguez Murenges abo naho ije nari ndiyo tugakina nasinya amasezerano y'imyaka ibiri none machi yanjye ya mbere twagombaga guhura na Rio nibo bahise bamereza rekitemanyi icyo gihe bamaye rekitema miliyoni ebyiri muri Mukura uko nayafashe yose niko bayibi uyu munsi nabaga muri hoteli niho amafaranga akabaye yazanye nkavuga se nagombaga kurangiza machi mite na kona mitamuhamagara avuga se ko mfite sinzi ukuntu namwizeraga mitamuhamagara se waje ukafata amafaranga ukajya kuyabika iwanyu uko nguko gusa ngo papa sinzi ko yanyemerera kuva mu rugo none namubwira n'ubundi bamaye amafaranga kandi dufite make ejo sinzi n'ahantu ndi buyasiga avuga se ndayasigira andi twa batu ayengewe biri twara bakinye abane na Didier niba yararimo avuga sembe igenze gute nyasigaye batangira ngo nta kibazo hano naganiza umuyobozi atangira ngo ya
yasiga muri hotel tanguka yasiga muri hotel sibibazo se mitanya jana namaze gufunga ibintu byanje ngashira kabisa muri begi hasi kabisa hari harimo na ninkweto yanjye nari nakundaga cyane yari umwero eba muri vestiaire ngavuga se ko bari buhafunge ako sinzi n'ukuntu bibagezemo baka eba ngasanga begi yose ko yari yafunze byose babishyize hari ninkweto bazijyanye miliyoni ebyiri barazitwara ngavuga ibiri ngavuga none nge gukeneye ubusariya none akintu no gukina gusa umushahara baka bajyanye ikintu nahise muhamagara ntamubwiye urabizi amafaranga bayajyanye nuko nyine niko akazi kacu kameze ariko nta kibazo n'ubwo ntabwo yari ayanjye niko namubwiye ataruga nuko ewa nahise nanuka niba mu masaha angahe meze nk'umuntu urwaye sida nibera aho ngaho bahita bambwira ngo ya tuzashaka ukuntu ushaka abibura amafaranga make cyane kugira ngo tuzashaka n'umuntu wibi byahereye kuri nanye kintu nabonye nayo ngayo avuga reka nshaka kunumvanga no nahuriye na Jado Castel kuko yakoraga muri Saruse akora kuza umunsi umwe sinzi ukuntu byatanye ntago nibuka n'ukuntu twaganiriye turaniba twageze ku kintu avuga ha rero hano ndashaka kwava yuko njya mu ikipe ikomeye kandi icya kabiri hano niho nzashaka umugore icya gatatu ngomba gukinira amavubi jambi ahise aseka ngo ni muri 2008 2009 kubera ko demidis nahise njya muri polisi ngo kweli reka turebe atube dutegereze ngo saa nanjye ngaba nanjye amasezerano yanjye muri Mukura nk'uko Media bitubwiye mu majyepfo nibwo bwa mbere agize inzozi zo gukinira Amavubi ntabwo byagenze neza 100% kuko banahamwibiye mu karere ka Huye ariko yagiye gusoza ari kapiteni bituma bengukwa n'ikipe y'abapolisi hano i Kigali aza kuhakina ari naho yaje gutangira kwigaragaza kurushaho ko ari umukinnyi mwiza kandi ukomeye nyirangiza amasezerano nahise njya muri polisi mpita nigendera muri polisi none reka itemanje ibyamfashije bagufungurira konti muri CSS oya bayakisha hari direct uwo kayasanga yo kamenya koko ukamenya ukuntu ari buyakoreshe nibo yashaka yose cyangwa ukayisiga kuri ngabamba yaho ngaho ngavuga none hano haho ndi ni ugushaka ubundi buzima buhoro ajya nkina bikagenda neza kuriya buhoro ndakeka ko natangiye neza champion kuva kuri match ya mbere niho natangiye gutsinda igitego nagendaga nsinda igitego kimwe namaze match nka 8 muri ikipe ya Police Football Club nibwo uyu musore agana mwaka 2011 inzozi ze zo gukinira Amavubi yazikabije abigeraho hari tariki ya 9/9/2011 i Cotonou muri Benin nyuma yuko yari yaranditse urwandiko asaba gukinira Amavubi gusa mbere yaho gato yaduciriyemo umukino wa mbere yakinye mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi abyibuka byose neza nkaho byabaye ejo hashize nagombaga gukina match ya Cote d'Ivoire wa mutoza yitwaga wo muri Ghana Celestin ahita avuga ko ngo ya ndaguma nabo mfite uyu ntago muzi neza nyuma y'ayo match batinze 5 bahita baya kocherike we ahita amamaga kuri ekipe nasionali nanone ese nandika nsaba ubwenegihugu icyo gihe kocha Eric ni wamfashije cyane nyuma mpita nibaza se bafite abakinnyi babandi numvaga kabisa abakinnyi abataka beza pe abagambo kota Alabama wabivye karekezi baby akazamu nandundi
Saida Bedi. Saida Bedi. Navuga se aho bose nzakina he. Cyano kwibeshya gusa. Navuga iko nakonde. Njyereka nkora kazi kanye bisigaye tuzahatuhirira. Akore imyitozo yanye. Naho nari nizeye ko ba mama banshya ko andi 18. Bari bujyane muri muri Bene. Naho nabanshizeho. Tugeze muri Bene Coach Eric ari kintu yatubwiye yaratuganije nijoro dufite match mu gitondo. Ahita avuga ngo rero nje ukuntu ndi bubigenze. Buri muntu agomba kuryama amaze kumenya icyo ari bukoreje kuri match. Ni ukuvuga ngo abari bubanzemo turabamenya iri joro. Ngiye kubavuga. Ahita none yabanje kutubaza se kera twakinaga n'abataka yazaga akakubwira ngo afite ibitego bitanu. Onda avuga mfite bibiri n'onde ngo afite bingahe n'onde tukumva ko dufite ibitego icumi. Ngo ese bokoto afite bingahe? Ahita amubwira ngo ndacyanye ndagifite. Ahita abaza Olivier nawe avuga he. Noneho bageze kuri Baby ahita avuga ngo kawaida tamuga ha hano se no bambaje avuga nje sinzi imana niye bize ngo ya reka nugira ubwoba vuga nk'abagenzi bawe ugomba kwihagaraho nawe tureke ko uri tayari mwambwiye ya nacyonze imana niye bize gusa ninyibonejo nashimiye imana ukuri ngusa ariko nzi ko n'ubundi ndi bubanze hanze. Kuvuga ko ningifite se kandi bubanze hanze biba bivuze iki? Ah nkaguma none avuze ngo okay njye kuvuga hano 11 bari bubanze nkasanga ndi usanga uri 10 avuga karabahari abashyize hanze njyewe na Olivier Karekezi kubera ko nari captain wanyu avuga he barabaye ngo noneho nageze zenyu zanyu muzijyane anafatiye uyu muntu nageze ngo nimuvuge ko nabashyiremo amarozi. Oya genda uruke ushaka gusenga asenge. Eba nyigera mburi nahise muvugisha ndakeka amubwiye ba uziko nabanjemo utamubwiye ngiye kuryama re turavugana ejo. Eba nahise ndyama mu gitondo mitambyuka twaye kumwe na Iranzi twagombaga kwiyogoshesha Iranzi na ndundi nindu watwogoshaga ndende ngabo none yarari kwogosha ni mtamubwira iyi match rero ngomba gukina nka Cristiano atanga urakifite se amubwira eba umunsi ndi tayari atabwira Iranzi va tetwe gushaka ibitego na gutwe gushaka amasante ya reka tubanze niyo ngo ariko no eba n'ukibura njewe nawe uyu munsi namubwira eba tugire ngira neza nonombo umunsi urayibona vya maburage gusa twaye twi maburage kwa ko ndo uvuga ko ah reka nikure mu stress bana kuri ya tukaba twagiye kuri ya turangije bya saa 6 katujye kuri match narindi kumwe na Butera na icyo gihe na tuganira kwa ko bitani wetu waganira cyane mu kigani ndamubwira rero iyi match turi hanze ariko eva sinzi ukuntu tuzayirangiza tuyirangije aho turi buryame kwa ko abatipe ko numva ko bose bakina hanze atavuga ngo nuko nyine tuwe tuje guheshishyamo igihugu cyacu avuga kuri tutangiye match minota 5 abanagishizemo mwumva ko eba bashyase banankuramo bagashyiramo abandi bafite ibindi bongerewe ariko ahubwo n'ubundi se ko nakibonye mitanuza mwumva ko natuje kabisa kwa koko cyerika yarambwiye nuwishyireho pressure yaramfashije cyane kina ibi wakinaga kuri muri police muri equipe yawe kwa ko wakinaga neza kwa kundi buvuga ko ngo amaze match zinga yadatsinda match imwe izindi yongeye kwa icyo gihe twahanganaga na Miga. Miga akaba yashyizemo yiriye gitego ahita abaza ngo se musabe byagenze gute ngo yashyizemo imbibiri ngo sha
ikipe bana yanjye nanye naho ragama amagambo se byageze gute muri apere ngo bine migise ngo yabana yakibonye ngavuga ha kwako twari inshuti turi muri Kiyovu no muri apere no twahoraga tuhangana ngo eba uyu munsi nagwa ba meribite no icyo gihe ndakeka ni nge wabaye meribite mege no wari wabaye wakabi no birangiye kuri atangira ngo uko wakinaga muri police wari ufite ya confiance ko igihe isani isaba buni gitego buri match ishyirano ku equipe nationale uzajya ku bintu byinshi cyane nayo ndanumva ko ikizere ko nyifite nawe minota ya mbere itanu nkaba nakibonye narakinye match nashaka kumva ko batugomboye biura birangiye kimwe zero ariko atari kimwe kimwe rugakomeza imana ya se dufasha karangira kimwe zero bikanshimisha nicyo kintu cyambere ngeze nokurya na twageze ku biryo bya nijo byarananye kwewe byishimo ndamuhamagara mvuga mpanange mane ramfashe nkajya kumva ubugande bashaga igitego kimwe bakibuze bahita bamagara se niba iki wadukoreye kweri udo ibyo tubuze kandi avuga so nago mwamamagaye niba nageze muri equipe nationale mwaratinze mwari kumamagara kare ngo sinzi ukuntu babitekereje unyuma avuga nuko nyine ariko ibyo byananiye kuri nk'icya kuri reception kuri yandi kureba ndikureba amamacha andi yabaye kugeza mu masasita ngabona handi bari gusohoka barishimye prime karinge kabonus karinge bari ariko nje ndi kwibaza se ni nje wese cyangwa ni nje wazenye amanota 3 cyangwa se cyangwa ahubwo oya nago mbiyumva nyuma yaho mitanjya kuryama na byose mu gitondo numbaze ikintu ndi gusanga gusangire ikigali ibyishimo gusa ngibyo rero ibyo uyu musore mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi mu ntangiriro ze uyu mukino yawukinga ari masoza amasezerano mu ikipe ya Police Football Club dore ko no kwitwara neza kwe mu ikipe y'igihugu byari bitangiye kumufungurira imiryango ibwo Meddy Kagere yasohotse bwa mbere mu Rwanda yerekeza muri Ethiopia ariko agenda adasabye uruhushya akora amakosa Police agarutse yamwangiye kujyayo nubwo amafaranga yari menshi. Okay, Police kwanza na muri Police nayo siganya meza 3. Akaza Saint George ko bashaga ko ba mama sezerano nagiye nubwo nago nabwiye abayobozi ba Police nafuye kugenda kuko nashaga ko nanje nakwigeza hano kure. Nafuye kugenda kandi mwe twari dufite nyuma y'ibimwe bibiri twari dufite match na Rayon. Mitangenda bakambura amari cyumwe ukizima turi kuganira nabaga muri hotel muri Ethiopia. Turangije kumvikana na mfite umu agent wanjyanye bagwa makumi ibihumbi ijana ariko bangiye ikintu kimwe by'idolari ngo Police yari budusabe arava kwa yunga ibihumbi ijana no twageze kuvugisha Police barabahe ibihumbi 30 kubera buri kwezi asigaye amezi 3 bahita babyanga ngo duhashake ibihumbi 50 atanumva atamvuga se ibihumbi 50 kwa ari amafaranga menshi bafata yanga 50 nje nigende kubera ko bagomba kumpa ibihumbi 8 buri kwezi nkavuga ayo ntayasubiza n'ubundi ahita avuga ngo urabyumva umeze neza umwajya ndamvuga nta kibazo kubera ko we abagombaga kumuhemba ni Saint George kubera ko yabazaniye umukino yarambwiye ngo na eba n'uwa mbere ugiye hanze amafaranga yanjye ni ariko ubuta wenyine uza muzambwira ngo eba mbonye amafaranga runaka basi mitanze hano twageze nijoro umunsi hari hasigaye amasaha gusa bafunga isoko twicaranye muri biro kandi bari muri lokali dufite match mu gitondo nzi ko n'ubundi byarangiye ngiye kugenda bahita bavuga natwe umukino turamukeneye nirabya natwe turamukeneye aya mafaranga turayamo ugahe nahise mbaba none bahita bangira ko dufite match ejo genda muri lokali uruke kubera ko nanjye nari ngifite aya masezerano mpita nyubahiriza mpita njya muri lokali cya dukina mayi niba byarangiye kimwe
eh badisinde kimwe mitanyi gombora birangira kuri ya kimwe kimwe nyuma yo gukina uyu mukino wa Rayon Sports Kagere ntabwo yacitse intege asoje amasezerano yarahafasha aragenda abifashijwemo na Mirutini Mico ariko muraza kubyumva yuko bitasoje neza nabyo niwe sahaza mudiri yo kujya muri Yanga Yanga boss wao yakiye muri Nyonzima none Nyonzima yakaza mvugisha yamuhagana amafaranga yo kunzana ahereze famiye ibihumbi bibiri ibihumbi bitatu ngavuga ariko amafaranga nago yatuma n'umuntu ariyo ndi gushaka niyo menshi eba buri gihe muhereze ibihumbi bibiri by'idola n'umuntu ufite amafaranga wari umukire cyane Yusuf Manji niba yunguye no atangira ngo tugende kuganira tugiyeyo nagezeyo coach Micho ni wari umutoza w'equipe nationale ahita yumva ko kongiye muri Yanga sinzi ibibazo bagiranye ariko nabimenye nyuma ahita mpamagara tumaze no kumvikana ndi muri Yanga ngiye no gusinya neza neza ni nani yose marabizi mapro ziranga twaye tumvikanye ko bazame 250 bakajya bamembe 500 ku kwezi ariko 500 bari bukure 300 babiyongeye kwireka itema imyaka ibiri Ariko bitatu babyongeye kuri ekipe, bayame yose na ekipe, ariko karama cyane cyane, ntabwo ndi ari umushahara wanjye mwongereyo, none ndahunga ndi kubitekereza mvuga ya yarambiye ngo sinya mu ekipe amafaranga ni sawa na kibazo, ayo ngaye ni tuyabona dukore mu kintu gifatika, yandi umushahara tuzikocya na kibazo. Kwako bari bagoma ku menzu imodoka ibintu byose ndavuga ye kwa yaravuze ko nzaguye imodoka iyanjye Yusuf Manji iyanjye ndavuga se ko bikazanga ntanumva ko nje atangira ngo sinya fata big kwa kundi je gutangira uri no kureba kuno konti imeze ko kimicha akaba yahamagaye nubishe ko je muri Yanga ikipe na amafaranga ifite ngiye kujyana muri Bidvest South Africa mitanumva kandi mutima urahinduza Bidvest ni ikipe nziza ifite amafaranga bazajya baguhemba 2030 ku kwezi tavuga se noneho kandi ikitema ari nyinshi tavuga se ko bikaze ngo nuko riri ikosa none nitike rahari akaba yayinyese itike bayanense zina yanyavuga ambaga murabizi kamanze mbitekeze South Africa barangiye ko babanza gukoresha animator nahise mugize ukuri hari deal yo muri South Africa ahitangira okay nibyanga uzagaruke nkaba najye nziko nubundi nibyanga ndahitangaruka ngiye muri Bidvest ikintu cyambere nagezeyo boss wa ahitangira ngo ndakoze nushaka nungiye wo izina ryawe ndakoze pe avuga buriya byarangiye kabanja imyitozo amayegeze tu imyitozo ndi ukora imyitozo ariko turabataka hafi 10 kandi mwa bataka bakene abataka abi kwa bataka hafi 10 bahise bazana Olivier atavuga n'uyu ngo yakina nayo ku equipe nationale Micho n'undi mu agent birayo eh Olivier Karekezi muri Bidvest bikaba byafuye babonye umwataka muremure afite ibigane tavuga uyu ni kuri abamezi niwe kabisa akabanguye bakabanyanye muri Black Leopards Black SS ngiye mu bari bafite sinze bari bafite match amekaye bakinaga aho nga nakinye match enye nasinze ibitego bitatu harimo iby'umutwe gusa umutoza ahitangira ngo ha muri champion twari twarabuze umuntu udusinda aya masantre ayo nga eba nzajya igitego cyaye cy'umutwe nzajya nkongera amadolari 1000 navuga eh uyu ngonda yari abakinyi bose bari abari bazi ko nzasinya mu ikipe birangiye sinzi ukuntu batumvikanye by'amafaranga ni kuya ko bari abagenti benshi bakoranaga na Micho n'undi umutoza ngo nago nemerewe kuvugana nabo bamfashe nona
bandeka ngo ariko bugisha niba ba agent wa niwo mu agent wa nago twabaheza amafaranga menshi cyane kandi tuze no guherezwa mu kinyo nago byashoboka nkabona mu agent umwe yaje muri South Africa ngo urabizi abo ni ibigori bazareba tuyigende hari indi deal nyendi guteza amugo murabizi ndeka nigende nsubira I Kigali nashaka kumubwira ko ngiye muri micyo ngo arashaka kujya muri yanga ngo se yanga ni ikipe ari kujya muse ngende kumva gusa nungire ngo ikipe ndi gushaka amafaranga avuga avugishije madame aitangira narakubwiye ariko umutozo mwihore nashaka nazongye guhamaga kuri ekipe nasional ariko wabonye ubuzima bwa ariyo nukora neza bonye bazaguhamaga navuga nimuvuga kuno yambiye ngano wambe nanze gukurikira ibyo yambiye binkozeho batangira ngo ariko tunize bashaka test medical navuga sha test medical ndi muzima rwose na kibazo itike mvuye muri South Africa Tunisia Tunisia duciyeho ngezeyo bagakora test medical umunsi wa mbere banywe amaraso bagapima umutima sinzi ibintu byinshi cyane umunsi wa kabiri nkavuga second batari kungira ikintu se bambwiye nyine ndi gutekereza gusa amafaranga nkabona banjyanye mu bindi bitaro ngurega dufite ibitaro bibiri hano ni habarize zimwe na ziriye bitusinyana amasezera bira musagwa leta bizana kugira ngo meze neza na nakabazo kamwe kibazo gusa ufite hari nuza ubura mu mubiri tuzakongera ama vitamine menshi kuri iyo tuntu zajya unywa buri munsi kuri ya bahita babingira biri na ibindi muri sa bazanya amasezerano tabagira amafaranga ari he Rosto kwa mafaranga aho ngaba bari bangiye 100,000 y'idola muri Tunisia muri Zarzis avuga 100,000 mu yashiranga none sinya amasezerano ngo nta kibazo urabona umunsi ni vendredi nago dukora kandi ufite match ku cyumwe watu babariye ugasinya amasezerano kwa mbere uzabona amafaranga yawe nkabya navuga ya ngo basi no niba wanze basi bagusubize wanyu mu rugo navuga nta kibazo rose kwako nayo mfite ikizere ko ndi bugende muri yanga amafaranga arahari yanga iyo amafaranga eh yavuga nta kibazo mita ndyama nije wenze ko ndi gutaya mecyambiye nkabwiye coach wapi umutima wanje wanze wanze kabisa ndavuga ngo nacyo unizere kabisa amafaranga arahari ndamubwiye oya ngo okay basi bajye guhitika yawe bituza mu navuga nta kibazo mu gitondo bahitabaza ngo ariko wasinye ko cyahita mama gahitamo avuga se ni umutoza wanyu niba ari kuvuga ko mwizere nta kibazo ndeka neme kabana yasinye pap tukatwakinye match ku cyumwe nabanje nkanarangiza nzi kwambere icyo nabaraga kwambere kwambe kwambe ngabaza se ko mutari kunuma kuri bank ngo tegeza ngo barashyiraho umunsi ukabahita nundi munsi nundi ukwezi umushaho wazaga na prime evan prime yabage hari amayero 500 cyangwa bishimye cya amayero 800 kuri ariko njye navugaga icyo gihe kwako namaze gusinya kontra ngakina iyo match nitanza gufata umubwira yeba ngomba tugomba kujyana none ndashaka ubuzima ndi munawe kuburi munawe ngaho tunize twese VIP eba mwanya mwiza business class avuga ko ibingi na kintu bingi nge nshaka amafaranga none tugeze umushara wazaga pe utambwiye urabizi ibintu byanga muri tunize birahenduse cyane amadinari abiri ubwo yasinze ibintu bingana guta amazi amata ibintu byinshi cyane nkavuga kandi njyewe n'umuhungu wacyo nawe na wundi eba amafaranga kwaje tutatubika kwaje tutatubika kwaje tutatubika ugasanga ukwezi harimo na prime
harimo na prime tukoresheje nk'amayero ijana yonyi naye mbaga ibihumbi bitanu aho gasha tuyabike kabisa tukiyabika kuri tukayabika bigeza aho itamvuga urabizi hano na amafaranga arimo kandi nge nanga ibintu by'ama stress mitamugira coach ngo ngiye kubarega ngo y'amafaranga bayaguha ngo ariko barege kandi umuntu ugomba kumfasha niwe kugira ngo turege ikipe angabona nago ari kubyita avuga ya none ngatanya kwa kundi wumva ko ah nabyo shaka ukinayo uko shase niba bikiye mu cyane imyitozo ugiye utagiye kuriya ushaka kugenda pe none tambagiye murabizi ndashaka guta mwameje tike azo kuno mangi na tike dufite formaze kwa kinyi cyane ameza atandatu na tike dufite ushaka itike nitandeba turi batatu itike ndayigura tu mafana tu yafite navuga nanjye icyo mfite mu hani cyanjye nago nagisiga ashya kuno zanjye eba nibashaka banyishuza ariko ngomba kubijyana byose nitavuga ndataha tu meta nitaye ugaruka mu Rwanda ngaruka mu Rwanda ngeze mu Rwanda abenshi babimenye ko kwa ko nge nyuma okay hari umwe mu bayobozi b'ikipe bangiye ko kwa amafaranga bayaye mu abagent bangamenya ko coach Micho yari yajyanye ariko ntiyabinge aha kwa ko batugiye ko bangiraga vugisha umu agent wawe nge nziko ni wo gomba kubaganiza nge ngomba kubaga uzi ko agent ari barabishyuza amafaranga naziko bayabonye ni Radio 10 na TV 10 turi mu kiganiro cy'imikino twasuye Medi Kagere iwe mu rugo ni yagera none nahise nza muri police ogya ndi businya meza atatu nsozo mwaka na sinya amasezerano meza atatu ndangije bagashaka ko nongeye amasezerano icyo gihe simba ni wagombaga kuza mu ikipe nagomba kongera amasezerano tumvikane neza kuko ko navuganaga na uriya noza IGP Gasana aitambwira ngo bana amafaranga turayagwa yose ushaka tumvikane neza bahita bumva mtanuva bazanya ko bahita bambaza se umutoza ameze gutambwira n'umutoza mwiza pe ngo ese ko tumvishe mwajyanye bibaze n'icyambwira twajyanye bibaze ariko n'umutoza mwiza pe aza ikipe azayigeza kure nagiye niba nabigende ngusureba ndategeza yuko menya ko bazanye bamuzanye niba muzanye ntago ndi businya mu ikipe babyarangi ngo nashaka aba ari muri Real Madrid Barcelona numve ko ari we mutoza bavuga ko ngo baragushaka ntago najye yari muri Kenya atoza ikipe ya Sofapaka akeneye umwataka itahamagara coach ali naye ndi muri mukura agiye twamara gukweza dahemu meza bi coach ahitabingira ngo coach aragushaka muri Sofapaka ngo ari amafaranga tamubwira njewe nago najye reka ngumanga reka ndi ayo ngayo niyo nshaka ahitabimubwira ngo yanze ahitamuma kuri telefone mitamukupa ntabwira coach sinavugana nawe ngo none yaje twari muri ekipe nationale turangaho hafi na Stade Amahoro iyo hotel Sportivio mitanumva ko yonje yasinya amasezerano muri police ndabonga shi yarampamagaye inshuro zose ndi kureba numero gusa gakoresheje numero yavuga umuntu wese none uri bumamagaye numero nazi nago ni uwitawe ndabanze ko ari simbo ngaguma kuri yaje kuri muri noza muri lokali twaye turimo aho nga sports view ngo eko wambabare tukubaka ikipe ngo niwe captain eba ni kimwe cyose uzajya umbwira nzajya nyikurikiza avuga oya ikipe twa turi kuyica niwe mutoza niwe ugomba kutubwira cyo tugomba gukora ngo ndashaka kutubaka ikipe neza njewe nawe ngo bya bindi bya byarangiye tubyibagiye kandi ambwira narakubabariye ariko sinakonya gukorana nawe ndikubwije ukuri ngo ya ndabizi ko umuyobozi ahita azahita anganiza ntavuga sawa reka ndangize
hano ekipe nationale gaonde ekipe nationale ndaitanza tuganie icyo giye naye ndi kuganira na Rayon Sport mbirangira Rayon Sport ikaba yayama sinshiye ngavuga cha byara mbabaje ayigipe ariko atazi impamvu nkanaje muri Rayon Sport muri Rayon Sport ntabwo byaje kumugendekera neza nkuko yabyifuzaga uko kubuzima bwaramugoye ibitegara bibura yewe no kumwihanganira biranga ari nabwo yafashe icyemezo cyo kuva mu Rwanda ajya gushakira handi ngo kuko umupira warumaze kumusharirira icyo gihe Meddy Kagere undi nabwo yavuze ko zagaruka gukina imbere mu gihugu ari masoza umupira none ngeze muri Rayon Sport twakinyemo uko twabimeze aho ngaho ziko twahuraga mu buzima wa handi uzi ko menye kuba iwawe wenyine wikodeshe none muri muri lokali inyanze umva buri cyose nagomba gutega kuza ndebe sheri ahubwo ya ebe sinzi nuko nago byabaye byiza hari nakishagamo kuri ya umva ko ibintu ije ariko sinzi ukuntu byameraga navaga muri Rayon Sport akajya muri equipe nationale bikaba ibindi none abafana ahita bambaza se ko muri equipe nationale ukina neza hano bikaba byaranze nabwiye Karim urabiza equipe ntago nayimaramo n'umwaka ariko harimo ikibazo icyo gihe mwari mufite equipe ikomeye irimo ba Cedric irimo ba Fuad irimo ba Karim bikavugwa ko abakinnyi b'Abarundi bateze umupira Kagere batabanye neza niko byari bimeze ibyo ko biri mu bintu abantu bibaza n'ubwo ari ucuranye mu bakinnyi ibi byose barabivugaga n'ubundi na benshi barambwiraga ngo ubundi oyimenye ko Abarundi bakundana ntago bagukora izina kandi ari mu Burundi mugenzi we nkavuga njye se kombana n'umurundi kuko njye nabanaga na Karim ngamubwira Karim twaraganiraga ngamubwira Karim situbana ariko nimenya ko ari umuntu wijijisha umuntu umeze ukuntu ntabwo zabona ko nkuvugisha n'umunsi wari Karim atambwira ngo ya hano hari ibintu byinshi cyane utamenye ikipe ntabwo wayimenya avuga buriya sinayitinda simbikubwiye se reka nshake indi kipe hanyuma yaho haje umuntu umuzungu ahita ambwira ngo yashaka gukina hanze mpitamubwira avuga se kube cyabimbaje amubwira hari ikibazo se ngo oke genda uhinduye imyenda uzumvugishe umva ko hari ibintu byo kuganira gusa ngiye mu ngana atindamo kabisa nasanze yanegereje atambwira ngo rero tugende he kuri Mekolini twatajya kuri Mekolini hariya baramubaha cyane baramuzi ibintu byinshi cyane atangira ngo ufate icyo ushaka atambwira nta kintu nshaka kuri ngo oke tugane ndashaka kujyana muri Albania urahazi ambwira wapi ni buraya ni ikipe nziza yitwa Tirana ivyo kama telefone ivugishije umuyobozi waho perezida aho ngo n'umukinnyi mwiza rarara ngo ese ikipe yaguye amafaranga atambagira ngo sinya kontra nkuko amaze kubitubwira muri Albania naho ntago byose byeraga nka de hari ikibazo gikomeye cy'ivangura ruhu yakinanaga na Seleman Ndikumana n'umuvandimwe wa Emmanuel Okwi yamaze amezi atanu gusa ahitamo gufata inzira yigarukira mu Rwanda kuko byari bimaze kumunanira neza ege match yabaga ikomeye bashyagamo njyewe bakanshira kuri noza kuri seti bakafata Selemani kuri 11 onake bakamushyirana nawe wataka kugira ngo ya ekipe irakome nuko yataka none bagashya mutu wabira ege babonaga ka ekipe roroshye karoroshye cyane kuri bande twese Selemani wabara mutinya kuko negiye bamuteshaga umute umukinyi wese yaramukubitaga naye we na brag yagiraga yarabangaga ahita bagira ngo uru runo rubafasha hano niyo rugize ikipe ka ikabanzize mu kumva ko ngo ikipe eba buri gihe amanota atatu ewe na munye atinyaga ko twewe areba kavuga se wabwira ye ahubwo reka mbihore bita nisubira mu Rwanda
Nyuma yo kugaruka mu Rwanda, uyu mukinnyi yaje gushimwa n'ikipe ya Gor Mahia kuko atahatsinze cyane. Ubuzima bw'aba bakinnyi ntago babworoshye. Yarahagize baramushima bumvikana n'amafaranga, ariko abasinyira bigoranye kuko bashakaga kumwishyura ibice. Ibi nabyo yabitunyuriyemo abwira abanyarwanda uko byamugendekeye bwa mbere ajya mu gihugu cya Kenya. Ngezeyo namaze hafi icyumweru. Narababwiye uwo munsi wa mbere ngo uhaje ugakoramo imyitozo yawe n'abagabo bakareba ko uhari. Ahubwo ya turangizanye muri imyitozo, menya ko ndi umukinnyi wawe. Ngo ariko bagenzi bawe bari hano bari gukora imyitozo, bari muri test. Ahubwo ntago naje muri test icyo gihe Abuba na Karim nabo bari baje. Ahubwo njye Karim na Abuba n'abantu batandukanye. Sumva ko Karim, Abuba na Medi, sumva ko Karimu yavuye he muri Rio na Abuba muri Rio, njye mvuye he, turatandukanye cyane. Kandi kontra nkabwira kontra tujye gukora ntabwo tujye gushyira amazina Abuba, Karimu, Medi. Oya, ni yanyu nige muzanyirukana muzirukana njye. No, tukore ibyanjye tumvikanye na teste ngo niba ko mutanze reka nisubire ngo rabona bakabigira ibintu birebire. Umunsi wa nyuma nahita mabwira murabizi mfite amafaranga ya guritike sinjyanjye ahantu nzi ko ari ku mahanga nibise wa amafaranga y'itike mba nyafite ngo rabona ngo na amafaranga dufite avuga ko nimuyabona muzamamagare. Umunsi nagombaga gutaha mabwira ko njye ndagiye baje muri hotel bagasanga nabifunze byose ndatashye. Ndi mu nzu yangiye ngo ya amafaranga bakajya kuyazana na kontra zabo nkareba kontra nkareba ibyo birimo ibirimo bavuga ko nisa reka tubare amafaranga ngo ya bashyiremo 500 oya ndayabara yose kandi indege ninsiga muzaye mugomba kuyishyura. Nyabaze nkasanga harabura wayandi kandi bangiye ko ngo aruzuye aho gasorera ngo sinzi ukuntu byagenze kadusubire n'abantu umva ko utabazi neza kuko ibyo ngiye barambiye umuntu ahuye nawe waza wa Rusimbi Godfrey yarambiye ngo amafaranga yawe bayaguhe mbere y'uko sinya konti. Nuko bayamaye nkabona ko yuzuye mpita nsinya konti mpita nizi. Ikipe ya Gor Mahia inzuzi zareze. Umwaka wa mbere 2015 wabaye umwaka mwiza kuri Kagere n'ikipe ya Gor Mahia. Yubaka ubusatirizi bwaryanaga mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba we n'umunyakenya Michael Olunga Ogada. Yari Gor Mahia yatozwaga n'umugabo witwa Frank Natal. Yaje gusoza shampiyona yo muri Kenya idatsinzwe umukino n'umwe. Iki gihe yari mu ikipe yarimo Mackenzie ndetse na Sibomana Bubu. Mu rugo tangira madamu amafaranga ayo turebe icyo tuyakoresha nsubiye ku kazi nsubiyeyo none nari maze igihe nari nikoreshaga imyitozo yanjye ntago nakwicara. Mutoza yambaje sorry time goya nzajya nkora buhoro buhoro buhoro. Match ya mbere ahita ambaza se urabanzamo nkamubwira oya abo bakinaga match ya mekaye babanzemo nibyanga none ahita mbafashe. Ya match ya mbere nije nagiyemo haburi minota yanga ya match yari 2-2 haburi ya game minota 20 ya kipe yatangiye no guduta ya mapoto ndi kuri bana mutoza yatangiye ngo nje nataye ngezemo nakoze assist ebyiri bakamfashe nk'umukinnyi wanoza witwa neza muri match man of the match. Match ya kabiri ngaba nashyizemo igitego na uyesa nice niyo nice mbanza match yanjye ya mbere ya kabiri anashyizemo igitego. Match ya gatatu nka anashyizemo bibiri uko mitankomereza none mita goma ya kuriya mitankore izina ryanjye kuriya ko byagenze mana yari amfashije uko nkamenyekana ibyo bavugaga ko se umukinnyi wavuye Buraya atari kutwereka se ibyo afite na match amekaye yanze kuzikina nuwahe bahita bemera none bakumva ko nibo bahise bamye izina rya Rwanda Magere sinzi ngo niwe muntu wari ufite imbaraga nyinshi cyane kandi nago yagiraga ubwoba ikintu cyose yagicyagamo akabona insinzi ngo nikomeze.
muri iki gihe yitwara neza mu gihugu cya Kenya ntago byagaragenze neza kuri we n'ikipe y'igihugu y'u Rwanda kubera amakosa yakozwe mu bahaye ibyangombwa Tagi Etekiama bakamwita Dadi Birori. Ibi byatumye abakinnyi benshi bari barahawe ubwenegihugu bw'u Rwanda batemererwa gukomeza gukinira Amavubi. Ikintu washakaga kujyamo nago wakwicuza impamvu niba ari wo wafashe wavuze ngo eva icyo ndagishaka nago ari biza kwicuzanya njye nari nzi ko n'undi byambaye nago ari ngiye kubwanya ariko byatewe n'undi muntu nukuvuga kwa kwihangana nkakomeza byahise bituma yuko mbona ibyangombwa birungu. Muri Kenya yaje kugirana ikibazo na Gor Mahia ubwo yari asoje amasezerano. Bashatse kumuha amafaranga make medala byanga ahitamo kwitahira. Yamaze amezi atanu adakina akora imyitozo wenyine i Kigali. Kugeza ubwo ikipe yaje kongera kumwitabaza imaze kubona ko ifite ibibazo mu busatirizi. Maze Meddy Kagere asubira mu gihugu cya Kenya. Ariko nabwo umutoza yasanze w'umunyabrezil ntabwo yigeze amworohera. Bibaye aho FC Leopards yo muri Kenya bari batangiye kunganiza na Bandari. FC Leopards bari kongera amafaranga na Bandari bari kuvuga nowe turumbiganye bya makipe abiri batangiye kongera navuga bari buyageze kwa yo nshaka ngoma ikaba yaje ngo ngwino turaguha amafaranga yawe ushaka ya yandi nkaba nasubiye kuri yavuga eh sawa tike indege papa. Ikibazo aho cyavuye kuri Bandari bashaga ko ari ngiye witegeye aho gyangewe nitegeye kandi oya nago munshaka rero FC Leopards nayo ngo nitegeye bazanisha avuga nago bibaho niyo mushaka umukinnyi mu mushye mu itike y'indegazi ariko Goma yayumvisha kuri yango ko ngiye kurangizanya nabo ewa bahise bihuta itike y'indege papa aba nasubiye muri Kenya. Munsi wa mbere dukoze imyitozo njye namaze kuganira n'abayobozi amafaranga bagiye kwa bavuga ngo ariko mutoza nagwa gushaka yavuze ko ngo abakinnyi nk'abo ngabakaka bavuye muri AC Milan bakagenda bagiye bagarutse mu ikipe muri AC Milan nago yakoze bya bindi bari bamuziho ahubwo se kaka yavuye yasubiye muri AC Milan agiye kurangiza kariyeri. Njese naje kurangiza kariyeri muri Goma yese oya niba nshaka kurangiza kariyeri mitansubira muri ikipe yanjye police cyangwa indi nakinye mu Rwanda. Yageze uburyo bwose bahitangira ngo nugiye ikibazo itadusinya amasezerano banshyira amafaranga yanjye atavuga ngo tuwe turabigenza uko tubwire umutoza ko gusa muri ori muri test uwo bikore kwa kugiye nibigera aho tugomba gusinyisha niyanga bagusinyisha tugomba kumutinza natwe kubera ko uri yakeneye ITC uwe na ITC ukeneye none tumutinza kuriya ahita yumva ko ya ITC iraza bafunze isoko tufate ngo badakeneye ITC ahita abyemera kandi twamaze gusinyisha. Aha amariye kongera amasezerano muri ikipe ya Gor Mahia yaje kongera guhura na murumuna we Tuyisenge Jacques bari barabanye mu ikipe ya Police bongiye kubaka ubusatirizi bukomeye batwara igikombe cya shampiyona muri 2017 ndetse na 2018. Mu meshi y'umwaka ushize nibwo Meddy Kagere yahinduye ikipe nanone amaze kutumvikana n'abayobozi ba Gor Mahia bamuhaga amafaranga make bakarya bamujyanira inzara bari kuvuga mu rurimi rw'Igiswahili bazi ko atabyumva ariko Meddy Kagere ngo yari yamaze kubabona byose ngo kuko no kugeza ku musozo w'amasezerano byamugaragarizaga yuko batamuye icyubahiro akwiriye niko kumvikana n'ikipe y'umuherwe Mohamed Dewji yerekeza mu gihugu cya Tanzania muri Wekundu wa Msimbazi. Njyewe narangije amasezerano muri Gor Mahia nkongera nk'abakina n'izindi match ebyiri batazi ko narangije amasezerano bari nukuvuga niba bari kubimenya ekipe bari kuyihana aya kwa kundi kuvuga ko rekanegeze kugira ngo tuganire nabo kandi mu icyo gihe naganiyaga na Simba harimo Yanga harimo na Singida amakipe yo muri Tanzania bagashaka kumenya ko niba ari ikipe inshaka. Ikibazo cya Gor Mahia nago baganiza umukinnyi afite andi makipe amushaka
baba shaka wa mchini udafiti ndi chipi mwisha kugira ngo bamuha amafaranga make. Nje nabonye n'ubuzima twabaga muri Goma yarije kugira ngo buno umushahara wawe ni ibibazo buri gihe. Twagombaga kuvuga okay make nago tubibukine nago tubikora imyitozo bwa mudaduhembye ukunguko. Ese mwabigeza niboze kwa rano uri bubona ubuzima bwiza kwecyo tagenda. Nje tuganiriye barambaje kuri kontra ngose urashaka amafaranga. Okay. Ngawe gese murafite se murashaka nsinye imyaka ingahe bahita bangira ngo imyaka itatu. Mitambagiye amafaranga nshaka. Ngo ni menshi. Ko niba wasinya kontra umwaka umwe bakagwa amafaranga tuvuge usinya umwaka umwe bakagwa miliyoni 5. None bashaka kongera amasezerano y'imyaka itatu tabwira ngo turagwa miliyoni 1. Baba gukeneye. Nabonye ko nagasuzugwa n'ubundi kwako bari bazi ko na giswahili nzi n'ubundi na giswahili nzi atavuga ko ngo tumwe miliyoni 2 byibura niyanga izo miliyoni 2 aya amafaranga ari gushaka twagura abataka babiri kandi bafite nabaye muri Goma batazi ko nzi giswahili kuvije narangije contract kuvije navuye muri Kenya egangeje nabagana na Jacques cyangwa Karim ni ikinyarwanda kandi bari babizi ko nashaka abantu bamenya ko nzi giswahili baraganira mu giswahili batikagere tumwe byinaza nazangagende kandi iri kubumva kandi icyo gihe nari mfite itike yo kujya muri Kenya muri Tanzania kurangiza na Simba ariko nashaka kumva baramangaye mwumva yo bari kuvuga niyo nahise nigende. Noito bahita bavuga ko kandi ngo nakwepye kipe se wayikwepo ori libre dafite noza contrat ni kipe naye Simba byose murabyibuka ni byavuba hanga yahubatse izina rikomeye cyane Dar es Salaam mu mwaka wa mbere bamwita MK14 ni izina yahawe n'umunyamakuru wogeza umupira kuri Azam TV umaze kubicyamamare muri aka karere witwa Baraka Mpenja. Haha ni ku mukino w'abahuje n'ikipe ya Yanga atetemesha Benjamin Mkapa Stadium. Zake anafuatiliwa uwanjani John Rafael Boko nafasi kwa Simba. Cheza uzuri Medi! Terminator Medi Kagere! Wacha hiyo! Medi Kagere anatetema! Medi Kagere anatetema! Sio mimi! Ni mkuu! Arakunzwe cyane. Byanatumye bamwongera amasezerano ejo bundi mu kwezi kwa karindwi. Bamwongera undi mwaka ku mwaka umwe yari asigaranye i Dar es Salaam. Nyuma ya Niyonzima Haruna wahamaze imyaka 8 ubu hari undi ambasaderi w'u Rwanda. MK14 tunapiga mbili Kifaransa tunakijua, Kiingereza tunakijua, de wanapigwa de lazima waondoke hapa ni Tanzania sio Kongo wala wapi Mwarabu kakaa. Utashinda ngapi? Mbili, ambayo kwa Kifaransa ni de, kama unajua de de atafunga Kagere okwi. John Boko anatoa artist, John Boko anatoa artist, Kagere okwi, ngoma kambani hadi hapa ni uwanja wa Taifa kutoka jijini Dar es Salaam. Wakwambiaje kafungwa lari hapa Medi benchi bakunda kumugarukaho bavuga kashaje. Yavuye mu Rwanda mu mwaka 2014 abantu bavuga kashaje. Muri Kenya 2018 bamuningaga bavuga kashobora kuba shaje. Yewe no muri Tanzania cyane cyane ku bafana ba Yanga we na bagenzi be John Rafael Boko na Emmanuel Okwi bahoze bakinana bajya babaserereza bavuga ko ari abasaza. Hari n'umugabo wahoze ari ministri umwaka ushize muri Tanzania uherutse kuvuga yuko ngo yatangiye gukina kinana na Medi Kagere kandi uyu nawe ni mukuru bigaragara. Ariko ibi byose ngo Medi Kagere arabikunda cyane. Nzahora nshaje kuriya kandi nyina neza no kuruta aho bavuga ko ari abantu. Ndabikunda cyane igihe bavuze kuri hari n'umuntu utageza ku myaka bavuga ngo arashaje akavuga ngo ibaze ni umwana ariko mpira yarawurese akiri umwana biba byiza se
zikavuge ko ndu umusaza nkora kazi kanjye ari abantu bashima kazi nkora nta kibazo rose rega abantu babaye kubera kuvuga umuntu reka yivugiye kireka utaje mu buzima wanjye ngo uri kunkoraho cyangwa urankubise oya nta kibazo freedom of speech aremerewe umuntu wese ushaka kuvuga njye cyo ikintu cy'ambere nzakazi kanje no gushya mu bushake nibo konda akazi kawe ibintu byose birakoroye ariko niba ukumva ko nta kintu ushaka mu kazi kawe wagakunda gute birakunaniya nubundi mu gusoza iki kiganiro twamusabye ko yagira inama abakinnyi bakiri bato bakunda umupira yatubwiye ko umupira uvuna bisaba kwitanga bisaba kwigomwa byinshi ushobora kumara umwaka utabonye umuryango wawe waragiye gushaka umugati ati ni ikintu gisaba kugira umutima ukomeye ariko by'umwihariko no kugira discipline buriya Medi Kagere mukereka impamvu yabikomeye ari nko mu rugendo werinda yerekeza mu mahanga naho ubundi ku isaha y'isambiri ngaba yamaze kuvugana n'umuryango we yaryamye kintu cyamenye no niba bakunda football bizaboroye niba umva ko ari kwishimisha nago byakoroye kuko umpira ni ukwita ari je wowe utari kumwe na familia yawe igihe kinini ariko uzi icyo uri gushaka bagomba gukunda akazi mbere yuko bakora ibindi bintu niba bagakunze n'ibindi biraza bubona ni ukuvuga niba ukunze akazi urahita umenya icyo utagomba gukora n'icyo ugomba gukora Medi yabwiye Radio Destinative 10 ko adakunda gusohoka ibye ngo nugorana n'umuryango we kandi yabonye akaruhuko ashobora no kumara amasaha 15 ku munsi aryamye andi akayamara aganira n'umuryango anakura imyitozo avuga ko yanagije umugisha wo kugira umufasha udakunda ibyo ngibyo byo gusohoka n'ibindi byo gusamara njye nkunda kuruhuka cyane cyane no kurya mu munsi wose mba nibere mburi nkaguma umunsi wose nkaryama nkabyuka nkafata icyayi nkasubira mburi njye nkunda kuruhuka cyane iki cyambere niki kintu nshyira imbere na boat hano mu Rwanda na ugonza hiyo cyangwa na hano heza kabisa nabibayemo ariko nibo maze kubozi ko ufite ikintu ushaka noneho hari umwanya ubo urimo kwa kuno uri mu kipe uri kwishimisha na mushaya mubonana no kuvuga ngo ukina yuko shyaza na hano ushaka wagenda iwacu Entebbe ni hariya boa noza ziruzu ya boati amapulaje ni menshi ariko nigemba yemunete nirimwe gusa mfata famiye tukajya kuri plage ariko niba famiye ri hano ngemba ngiye nono na madam nawe kwa ko ni umuntu utazi boati uko nimeze hari umunsi namubwiye ko twajye muri boati akangira ngo gende uransanga ejo zaje ushaka kugenda aho ugende unsanga hano nuko nanje na SMB van yavuga niba umukunda akugiye kuri ya nago uvuga ko ashaka kugenda muri boat ngomba kwisubiramo akavuga ngo naga ikintu kiza none isendeka boat Kagere Medi yahuye n'abatoza benshi babahanga ariko ngo hari abatazibagirwa avuga yuko hari icyo bamumariye cyane muri kariyeri ni benshi navuga ko nka coach Eric nihura nawe no wambere hano jende muri equipe nationale ibi yambwiraga n'abatoza benshi cyane ushyiramo kasa ari byo yambwiraga kumva ko ari byo gasabe yakundaga umuntu ukora ahita akubwiye kora cyane ejo zabona ibyiza nakumva ni benshi nka kocyari afite ukuntu atoza ukumva ko ari byo ari gutoza ubwo kwa kundi tuna amahirwe afite y'amakipe akomeye kwa kundi wamenya buri muntu aba afite inzira za cyamu anyuramo kugira ngo abone ibintu byiza n'abatoza benshi cyane ari Natal wanoje ari coach Goran wanoje muri polisi n'abatoza nahuye nabo kumva ko ari ikintu bakongera muri kariyeri ya Timotheo yatugana ku musozo n'uyo dufite osemzi nawe n'umutoza wumvika n'abakinnyi bose hari imvugo igiba hano hanze ivugwa ko abakinnyi bashobora kuba bagura ibitego ngo bakaba babitsinda Medi Kagere ati nyaboneka niba araho muzi babigura nange muzandangire ati ko kugira ngo higa ubone igitego biravuna mu mukino
ese twaruta baba ndi bakini burayi hari Torres yabuze bitego hafi season nzima kandi afite amafaranga menshi ari kubigura kwesha atabiguze ese babigura he niwe nange nayinzi ko babigura nabi niyo kwinaniza nkonkore imyitozo uguma mu rugo ugategeza yuko maki iba ukavuga ngo ndashaka ibitego bitanu ibanga n'imyitozo n'imyitozo nakindi ibindi bavuga nakintu bifashe sindumva umuntu ngo yagumye mu rugo nakore imyitozo ngo yaguze ibitego ahita bishyira n'imyitozo nukore imyitozo ngo ujye kuri maki ariyo bintu biri bukugere urabo muswa wahambe kandi baguseke bagutoye tubiva birumvikana twacya hanini ku buzima bwe n'urugendo muri rusangi ariko ni umunyarwanda dore ko mu mwaka wa 2017 yabirahiriye imbere y'amategeko y'igihugu cyacu Kagere n'abandi bakinywa ikipe y'igihugu abantu bahora bibaza igihe bazongera gufata amavubi yacu bakayasubiza mu gikombe cya Afrika nk'igiheruka muri aka karere twenyine twasigaye mu rugo abona buri ki diriko no muri Tanzania babarizwa bari babashije kubona qualification ese twebwe abona twakora iki kugira ngo tujye mu gikombe cya Afrika niye cyombona kwanze ikintu cyambe tufite abakinyi benshi bakina hanze byadufashe n'ikindi motivation muri equipe nationale nicyo kintu cyambe abo bose bakina ubona ko bajye muri kane bari bafite ya motivation nziza motivation ni ukuvuga iki ama ibirese bikora ku mafaranga nubone na mafaranga na mafaranga kuko waye mukingi nk'uwa gatatu tuganire vuba wa national team nyuma ya jihadi tuyisenge medi muhurira ku kintu cya motivation bisa nkaho muri national team hari football nowadays it's business nagaru kwishimisha niyo mpamvu tuba turi tayari ibyo badutuka byose nziko Evan mfite agafanga nakibaza ariko umukinyi akabakinye nayo nagoze ibintu ari gutekereza aye nigi yavuye hirya akaza hano ariko akabona amafaranga yaenda kandi aho ari ukabona yasubiye yabuze harimo hanze abakinyi bava muri equipe nationale akajya hari akaburi umwanya akaba ari kuri bande none benshi bo muri Afrika uzajyo bire agera itasubira kuri bande kwako uwo yasize yari yafashe umwanya kandi nko hanze bae ukuntu bahemba bakinyi na prime wakinyi minota ingaya ni bimwe no muri simu niba watangiye macho kairangiza hari prime ubona ya prime nyayo bavuze niyo ngiyo none bakagenda bayagabanya wagumya kuri ba wakinyi minota 5 kuri nibo rese e club ngiye ubona amafaranga ufite mu contract ya equipe nationale na contract dufite nshagukina mu match imwe bahita bazana none no kuvuga motivation ni ikintu cyambe muri football atayo iyo ngiye tariyo na kintu wabo kandi urukundo rw'ikipe nkwa example nko muri Nuzi nko muri Tanzania umva ko abahanzi babishyizemo abayobozi bajemo bahe bari gufasha equipe nationale that's part of motivation nikyo ndi kuvuga ariko niba wumva ko harimo yewe abanyamakuru muvugiye equipe nationale akazamo abantu niba abafana babiri cyangwa nta kintu bifasha equipe nationale n'utuntu duto tumva ko tutakugeza kwa yuko gasanga kandi ari utuntu dukenewe kuri ubu amakuru ava muri Tanzania avuga ko Medi Kagere ari we mukinyi wa mbere uhembwa amafaranga menshi kurusha abandi bose buri kwezi ikipe ya Simba Sport Club iherutse no kwanga kajya muri Zamalek imutangaho arenga miliyoni 10 y'amafaranga y'u Rwanda Medi Kagere ashima Imana ku byagezeho byose kandi avuga ko ubu nta gitutu cyangwa igihunga afite cy'ejo hazaza kuko yiteganyirije abona ko naramuka soje umupira ibyo yawukuyemo bizamubera akabando ko mu buzabukuru ikintu cyambere nishizemo cyane ikintu cyambere amafaranga kuyashyira mu butaka ikintu cyambere kuko niwumva umva ko wabisa amafaranga kagura ibibanza bikabanga ari byinshi ariko kabuzi ko bifite isanisa wacyubaka mu cyangwa kagurisha ya amafaranga yawe ni washyizemo miliyoni 5 ugasanga bari kukigura miliyoni 10 n'eshanu cyangwa 20 kuri
ikindi nkuko nabikuye mu pia na nungu mfite business ngo ari kunyinjiza ngo nkore ibingi oya iho ni umupira nago navuga byinshi ubundi icyo ubonye gusa itumenya koko hari ikintu yakuye muri carrière yafite mu pia kwa ko mpira ikintu cyambe nakuye mu pia ni madam n'abana niba nari kuzana nago nari kumubona kana kan nkabona afite migisha yuko igihe cyose dukomeza kuri ya ari ibintu byinshi ngera byose no mupira no mupira ibyo utunze birahagije kuburyo uvuga uti nima gihe kibazo none nacyo eba ni niyo mpamvu ubona ko umuntu agira hano na pressure afite igihe cyose uri kuzamuka kajya ubona amafaranga kayonka ugakora ibintu uzi kwa murese na niyo ubona ko abakinnyi bakina neza biruta yuko umukinnyi ufite pressure avuga ngo ejo bazanyirukana ejo bizaba bimeze uko abafite pressure na n'ikintu yakugeza n'ikipe nago yakorera neza ntago natinda mvugaruka ngo yo ubonye akanyu ukora iki n'ibindi nabibonye uri umuntu wo mu muryango Medi nagushimira ku mwanya wafashe uhagije ukanatwakira iwawe byo kubyumwari kugafata n'umwanya ugana gutya ukaganira n'abanyarwanda ntagaruka kuganira na Jean-Luc kuganira na Radio Discha TV 10 no kuganira n'abanyarwanda kugira ngo bamenye ubwo buzima bwawe ngira ngo rugire na message ubaha ubwo twebwe hari cyo turi buze kugukora no kwifuriza season nziza igiye gutangira ariko gira ubutumwa uba uvuga umva ushaka kiguri ku mutima wenda nibyo twa tutanagarutse Abanda ndarukunda cyane kandi n'abanyanda bose ndabakunda. Mwakoze kubana natwe. Nge nitwa Jari Kimfura yacu. Ndashimira cyane Ruhumuriza Patrick na Jimmy Adinan bamfashije gufata no gutunganya aya mashusho. Komeze mu ryoherwe na gahunda za radio na TV 10.